hanze ntibyahigwiririye iyaguteye ninahikuhirira yakuye uko yabishatse kuko twe twakumenye iyakunyujije mu nzira nzitane yaguhaye umutima rutare yarakuzigamye nk'icyanzu cy'abatobira ejo heza ndaharura ugira umukunda ntagira umususu siwa gusuherwa susuruka iyo seko yawe nisesekare uryo useka neza mutakwa suku rutare mara wampaye byose ayibambe Kanezezwa no guhora wumve inganzo nziza y'umutima umunsi wataramiwe n'umukobwa w'Imana n'igihugu uzashira gahinda dutaramehe wizihirwe n'ubabara mwihoreze n'imfubyi nizigashavure imija nizigaho nunge murya kamarizi humburwa ubande umara gahinda na kigubye cy'urukundo we niyo nabamire njye singura imitima aye ni waje wenyine i Rwanda ni mahanga nzabahiki rutare mara wampaye byose ayiba Sazuri